Reka nongere ngo ikaze wamaze gukora subscribe kuri channel ya YouTube Yambi TV official ndetse nawe udukurikira mu bundi buryo turakora subscribe ariko mukamukunda inkuru ndetse n'ibiganiro dukomeza kugenda tubagezaho. Niba wibuka igice cya 24 cy'ubuhamya nozaga imirambo uribuka yuko cyarangiye ubwo Ernest yarahagaze afite inkota aho yaragiye gutamba umugore weho igitambo kugira ngo abashe kubabarirwa nyuma yuko nyine umugore we yaramaze kujya mu cyumba cy'amasengesho agakora amasengesho akomeye cyane akaza kugira ingaruka ikuzimu hanyuma nyine Ernest akaba aragombaga kumutambaho igitambo kugira ngo ababarirwe. Ese byaje kugenda gute? Reka dukurikire ko byaje kugenda ari twumva igice cya 25 bibutsa kureba munsi y'ubuhamya ukareba ari gutukura ndetse ijambo subscribe ugakandaho ugahita ukanda no kamenyetso k'inzogera agahita akaza ku ruhande kugira ngo nidushyire igice cya 26 uzahite wakira ubutumwa bugufi bukumenyesha ko igezeho ugahita ucyumva. Reka rero twumve uko byagenze. Nahawe iryo tegeko ngo ntere inkota muri ayo mazi mbe nishe umugore wanjye uri ku isi, igitambo cy'amaraso kiboneke, bempawe imbabazi ku makosa nari nakoze, nuko nzamura inkota ngo nyitere muri ayo mazi. Namaniye inkota ngejeje hejuru y'amazi nanga kubikora, ahubwo ndambika inkota ku meza. Byabaje cyane abadayimoni, nuko bahita bamfata basohokana hanze, bambuha amaguru n'amaboko bamperekera hasi. Batangiye kunkubita bikomeye cyane, biza kuba bibi ubwo bankubitaga inkoni zimeze nk'imirizo y'inzoka, kuko numvaga zo wagira ngo ni amashanyarazi ari kunkoraho. Barankubise baranoza bansiga aho ngaho bavuga ko bagaruka baje kunyica. Amaso yanjye abasha kubona umugore wanjye yazanye abafundi babiri mu nzu, bari gucugirwa icyumba nararagamo ko yabashaga kumva ndi guhirita. Nabonaga ngabanyijemo ibice bibiri. Nkabona umubiri wanjye ku isi, ariko nanone nkibona ndi kuzimu, ariko ndi gukorerwa iyicarubozo. Baciye urugi basanga ndyamye kuri sima, mbona baritegereza cyane umubiri wanjye wari urambaraye hasi, wuzuye inguma hose kubera kwirya inzara ndetse no gusaragurika mu cyumba nk'uwafashwe n'igicuri. Umudamu wanjye yarambonye ararira cyane, nuko banyirukankana kwa muganga ndetse Marene atangira kunkurikirana. Abaganga babashaga kumva ko amaraso agitembera mu mubiri, ariko ntibabashaga kumenya impamvu meze nk'uwapfuye. Umubiri wanjye wiriwe kwa muganga. Umugoroba ugeze Marene yasigaye aho ngaho, nuko madamu wanjye n'umukobwa wamufashaga guheka umwana bagaruka mu rugo. Bageze mu rugo, nuko muri ayo masaha ya saa moya batangira gutunganya ibyo kurya, nuko mu kanya agatumira uburabuzi. Bahise bashaka buji baba arizo bakoresha, ndetse no mu cyumba bari baryamishemo abana bashyira buji kugira ngo habone. Nabashaka kubona abana banjye ndi kuzimu, nkababona baryamye muri supanete nkumva mfite umunezero, ariko nta mahoro nari mfite kuko nari ndi kubabazwa. Mu mwanya muto nagiye kubona mbona itsinda ry'abadayimoni banerije kuntwara, banziri ku munyururu ku maguru, bagenda bankurubana hasi, mbasha kumva umubabaro ukabije cyane. Bangejeje ahantu usanga ikoraniro ryabaye ryinshi cyane, kandi ubu noneho nabonaga harimo n'abantu nyabantu bari barahi kuzimu. Bari bicaye ari benshi hanze kandi bazengurutse ingunguru yari iteretse ku mashyiga, ndetse ntabwo kumenya ko ari ingunguru y'amavuta ngo nagombaga kunagwamo ibyanjye bigahita birangira. Bakomeje gucanira amavuta arabira cyane, nuko itegeko ryo kunjugunya muri ayo mavuta riratangwa. Baramfata ngo banagemo, ndebye ukuntu asa mvuze induru, mbabwira ko nisubiyeho, ariko mbasaba ko nabatambira abana banjye aho kubaha umugore wanjye. Bahise bareka kunshyira muri ayo mavuta, nuko barambohora bansubiza muri ya nzu. Banjyanye hejuru y'urubyiniro nongera guhagarara impande y'amazi, ndetse bamereza inkota. Nakomeje kwitegereza muri ayo mazi, mbona amasura y'utwana twanjye twimpangajemo. Nuko mpabwa itegeko ryo kuzamura inkota nkayitera abo bana, uko mbareba muri ayo mazi kandi nkabikora kabiri buri mwana nkayimujombo. Nazamuye inkota, nuko nyisogota mu isura y'umwana wanjye, mbona amazi atangiye guhinduka. Nuko ndongera nzamura inkota nsogota umwana wa kabiri, amazi yose mbona ahindutse umutuku gusa kandi wijimye. Nahawe kubona mu cyumba aho abana banjye bari bari, buje umugore wanjye ari ahateretse ikongeza supanete, umuriro uzamuka ndeba, kandi ikoraniro ryose ryarebaga. Madamu wanjye yarahuze ari mu gikoni, ntiyabasha kumenya ibyabaye. Murufata matera itigurumana, mbona impinja zanjye zitera utugeri ariko ntizabona uzitabara, kandi uburyo umuriro n'umwotsi byahise bicucumuka kubera matera byari bihagije ngo masegonda abe bashizemo umwuka. Umwotsi wabaye mwinshi ndetse madamu wanjye yamenya yakererewe. Nuko we n'umukobwa wamutwazaga umwana birukira mu nzu, basanga no kugerageza kwinjira muri icyo cyumba ari ukwiyahura. Nabonye madamu wanjye yigaragura hasi nk'umusazi, ndetse abaturanyi baratabara ashaka kwiyahuramo, ariko baramukurura kandi umwotsi wari mwinshi cyane ku buryo bose bahise basohoka ndetse batangira gutabaza abashinzwe kuzimya inkongi. Madamu wanjye yabaye nk'umusazi, avuze induru abantu baramukomeza, ariko akabarusha imbaraga kugeza ubwo bahisemo kumuboha. Aho nari mpagaze kuzimu, nabonye iteraniro ryari imbere yanjye riko amashyi,
rishimira ko nkoze igikorwa cy'ubutwari nkemera gutamba abana banjye. Nabonye abadayimoni banezerewe cyane, kandi ubwo nari ntaratamba igitambo, abadayimoni ba mbere bari biteguye konka amaraso y'abana banjye inkongi y'umuriro itarabakongora. Namaze gukora ibyo, nuko baransohokana bajya kumbohera mu yindi nyubako, maze bambwira ko ngomba kuhavanja kubaka umujyi wasenyutse kubera amasengesho umudamu wanjye ari yitabiriye. Nakomeje kubaho ngaho muri gereza ndetse nkomeza gukurikirana ibiri kubera ku isi. Umugore wanjye yari yanze guhozwa ku bw'abana bari maze gukongoka. Ntabwo abantu bari bongeye kuvuga ko ibyago umuryango wanjye uhura nabyo ari impanuka. Niyumviye bamwe bavuga yuko byanze bikunze ari izindi mbaraga ziri inyuma yabyo kandi zigomba kumenyekana. Marene yumvise ibyo amakuru yari kwa muganga impande y'umubiri wanjye, maze acika intege akubita amavi hasi atangira kurira. Yumvaga ko nyuma yo kubura abana bacu Crane na Crane yari yarabyaye muri batisimu, byibuze tuzamushumbusha izo mpanga twari twibarutse zikamubera abana ba batisimu. Yatangiye kujya atembera mu bitaro, ubundi agasohoka kongera akagaruka, mbese akumva yabuze icyo gukora cyangwa icyerekezo cyo gufata. Wari umubabaro uteye agahinda kuri bose, kandi ibyo gushidikanya byari byarangiye kuko buri wese yemezaga ko ibintu biri kuba bifite abadayimoni babiri inyuma. Inkongi y'umuriro yari imaze guhagarikwa, nuko mbasha kubona abantu benshi baterana kandi bambaririza aho ndi, bakabwirwa ko ndi kwa muganga bakumirwa, bakavuga yuko bitinde bitebuke ngo nanjye ngomba gupfa. Abana banjye bavanywe mu cyumba bashiririye utabasha kubamenya. Nuko bashyirwa mu bitambaro, babikwa ahantu, bajya gushaka amasanduku yo kubashyiramo. Gahunda zo gushyingura abana banjye zarateguwe. Nuko nkomeza kubyitegereza imbere yanjye aho nari mboheye ikuzimu. Mbona basengera abana banjye, kandi abaturanyi n'inshuti z'umuryango bari bahari. Abana banjye bari baryamishwe mu masanduku abiri mato cyane. Mbona ko mu gihe cyo kubasezera nta gutinyuka kubahanga ijisho, kandi ko n'ubigerageje ahita aturika akarira. Madamu wanjye ntabwo yahagaragaye kuko ntiyifuzaga kureba abo bana. Ahubwo yari afungiranywe mu cyumba cy'abaturanyi, gatavaho yirukanka mu muhanda. Marene nawe yavuye kwa muganga aza gusezera abana, abakubise amaso uko bameze araturika ararira. Umubabaro wari wose mu bantu bose bari baraho. N'ijambo risa n'imitima rikomeza gutambutswa, ariko n'ubundi agahinda kari ntagereranywa. Gahunda yo gushyingura yarageze, maze madamu wanjye bamutwara mu maboko bamufumbase bamushyira mu modoka, maze berekeza mu irimbi. Bagenda baririmba indirimbo y'agahinda, indirimbo y'urupfu, indirimbo yagiraga iti: Ahisa, ahisa, mwijuru, tuzahurirayo bagenzi. Ahisa, mwijuru, tuzahurirayo bagenzi. Yerekeje mu irimbi rwagati aho imva z'abana banjye zari zatunganyijwe, nuko bose bamanurirwa igihe kimwe kandi buri wese ashyirwa mu mva ye kandi zari zegeranye. Nuko abagombaga kuzubakira batangira kubikorana umwete, ariko umugore wanjye yari yabaye indembe ikomeye cyane. Bakiva mu irimbi iryo joro kugira ngo ribe iry'ikiriyo, ryabaye ijoro ryo gutangira amasengesho akomeye cyane mu rugo iwanjye. Abadamu bose basengana n'umugore wanjye bari bamaze kubona ko hari ikibazo gikomeye cyane. Wa mudamu nawe wari ufite impano yo kwerekwa yari ahari, kandi umugabo yari akiri mu bitaro nyuma yo kunigwa na dayimoni w'urupfu ubwo yaburizagamo icyumba cy'amasengesho. Ikuzimu nabo bahise bihutira kohereza abadayimoni bambaye imibiri y'abantu ngo baterane n'abo bantu bose bari baje aho ngaho mu kiriyo. Uwo mugoroba b'abanyamasengesho batangiye baririmba indirimbo zituje cyane, kandi bose bikagaragara ko bamaze kwishyira mu mimero yo kuvugana n'Imana. Batangiye kurimba kandi abadayimoni batatu bari bahari. Umudayimoni umwe yari yigize umukobwa, undi yigize umugore, mu gihe undi yari yigize umugabo. Abarimba bakomeje kuririmba kandi abadayimoni babafashaga kuririmba. Abadayimoni batangiye kohereza imyuka yo guca intege, harimo imyuka yo guteza ibitotsi, imyuka yo kuriza abana n'indi myuka yose yatumaga gahunda zitagenda neza. Umugore wari urimo yatangiye kumva atameze neza, nuko mu gihe abandi baririmba we atangira gusenga. Yasenze ahamagara Imana yo mu ijuru, ndetse bidatinze atangira guhamya ko aho bari Satani yahohereje ingabo, ariko avuga ashize amanga ko Imana igiye gukora igitangaza gikomeye cyane. Abari aho bose bahise batangira gusenga cyane, ndetse ikuzimu hatangira gutigita. Nuko nongera kuba ikibazo kuri bo, ndetse batangira kwibaza icyo gukora. Batangiye kujya impaka zikomeye cyane ku cyemezo bagomba kumfatira. Bamwe bati tumwice, naho dayimoni w'igikeri ati nibabwiye ko igisubizo ari ukumusubiza ku isi tukabona amahoro. Ku isi abadayimoni bari kumwe n'abo bantu bari bateraniye aho mu rugo, batangiye kuri imbaraga zo guhangana, nuko basohoka mu iteraniro, ariko abakristo baba babamenye. Barabatangira bakomeza gusenga cyane babatokesha, ariko abandi nabo bagira imbaraga zo gusimbuka igipangu barahunga. Ibibumbe by'imiriro byatangiye kwikubita ikuzimu, kandi zimwe mu nyubako zikomeye zitangira guhirima. Umuvurungano ukomeye uratangira, abahunga barahunga. Bahise baza barambohora baranyirukankana.
inama yihuse yategurwa ngo higwe uburyo ngomba gusubizwa mu isi ngo wa mugabo wo hejuru atararinda kwiyizira. Umwanzuro wabaye ngo kunsubiza ku isi nkava mu maso yabo kuko igitero cyari cyakaze kandi abasingaga nta gahunda yo guhagara bari bafite. Ubutwari bw'ikuzimu burakomeye burahambaye, ni ubutwari bw'umwijima butagira imbabazi ariko butinya umuntu wese usengera Imana mu kuri no mu mwuka. Nagombaga kuzamurwa ikuzimu ngo barebe ko amahoro yaboneka. Reka nkugurisha 25 cy'ubuhamya nozaga imirambo arahakirangiriye. Niba hari amatsiko usigaranye ko byaje kugenda rero, icyo usabwa gusa ni ukureba munsi y'ubuhamya, ukareba aho uri butukura ndetse ijambo subscribe ugakandaho, ugahita ukandaho kamenyetso k'inzogera gahita akaza ku ruhande kugira ngo udushyiraho igice cya 26 cy'ubuhamya, uzahita wakira ubutumwa bugufi ukumenyeshaho kukigezaho ugahita ucyumva. Ngira ngo rero mwabyumviye, mwiyumviye by'ubutwari bw'umwijima, mwiyumviye umwanzuro kuzimu bari bafashe ko bagomba kohereza nyine Ernest akagaruka ku isi akabava mu maso kuko yari amaze kugira ubwoba yuko umugabo wo hejuru ari we nyine imbaraga z'Imana cyangwa se abamarayika bo mu ijuru bashobora kumanuka bakaza bakitwarira Ernest. Hanyuma nyine kuzimu nicyo batinyaga kuko byabakomerana, bafata umwanzuro wo kumwohereza ku isi ubundi akabava mu maso. Ese byaje kugenda bite? Ernest yaje ku isi. Ese ahageze byanze byagenze bite? Ese yaba yarakiye agakiza akagaruka mu nzira nyayo? Ibi byose rero muzabisobanukirwa neza cyane mu gice kizakurikira. Mbibutse yuko turi kugenda twegera umusozo w'inkuru aho musobanukirwa neza ibyabaye kuri Ernest ndetse n'ubuzima abayemo uyu munsi mwumva iyi nkuru. Murakoze rero, murakara mugira umunsi mwiza. Nyiri JD wanyu nk'ibisanzwe ubana nanjye gukora subscribe kuri channel ndetse ukaza no kuri Instagram ukareba JD wanyu ugakanda follow tugakomeza kugenda tubana. Murakoze, mugira ibihe byiza.